Kubera muri no misi abantu benshi barashimira baranyandikira hari ubwo mbikurikira cyane nkumva umutwange utangiye kuba munini ariko Mushi from the block. I want to make sure that I remain mushy from the block. Ni Madame Louise Mushikiwabo. Izina riremereye muri diplomasi na politike y'u Rwanda n'isi muri rusange. Uhereye muri 2008 ubwo yinjiraga mu gakino ukageza uyu munsi ubwo ari umuyobozi w'umuryango wa Francophonie. I don't think La Francophonie is at war with the Commonwealth, nor is the French language at war with English. Mu minsi ishize, nibwo nakugejejeho igice cya mbere ku mateka y'uyu mudamu, aho kibanze ku rugendo n'ibikwi bye muri politiki. Iki rero ni igice cya kabiri, aho cyo kiri bwibande ku buzima bwe bwite, nubwo n'ubundi bitapfa koroha kubutandukanya na politiki ubwayo. Kukariyo ya muhaye izina n'ibikwi ntagereranywa bituma n'uyu munsi tukimugarukaho duhuje akazi kuko ububanyi n'amahanga ntabwo ari za note verbale gusa ububanyi n'amahanga ni secteur zitandukanye harimo secteur économique harimo santé harimo climat harimo ubucuruzi harimo uramutse ushatse gutunga urutoki ku bagore b'icyitegererezo hano mu Rwanda bakwiye kwigirwaho na benshi bijyanze bikunze ari mu bambere wakerekeza wo mukuru wa meme ndavuga urutoki rwa kabiri uturutse ku gikumwe Louise Mushikiwabo akamenya guhagarara ku ijambo rye no ku byo yemera ndetse no kutarya indimi na gato ku bibazo bya politike na diplomasi uyu mugore w'imyaka 61 y'amavuko ubwe muri 2013 yigeze kwifatira ku gahanga umuryango w'abibumbye Roni awumenyesha ko u Rwanda ruzawugeza mu nkiko. Naho ibyo bidahagije, muri 2015 nabwo ubwo bari mu nama y'umuryango wa Francophonie, umuryango ayoboye uyu munsi, yongeye kubwiza ukuri kuryana wari perezida w'u Bufaransa icyo gihe, François Hollande, wari wihaye gutanga amasomo ya demokrasi no kutagundira ubutegetsi ku Banyafurika. Amubwira ko nta muntu ukwiye kuvikana arangiye ngo aze gutanga amategeko ku Banyafurika, ko ibyo ari ibibazo bireba Abanyafurika ubwabo. Ntabwo ari byo icyo gihe cyararenze Afrika igeze ahantu ishobora kwifatira ingamba kwirwanaho gusa ngo nyuma y'igitsure mu kazi abamwegereye bakubwira ko nanone ari umubyeyi wicisha bugufi cyane kandi usabana nubwo kuri ubu yituriye mu Bufaransa ahakorera akazi ke ka buri munsi ariko ngo nawe nashobora kwibagirwa ibihe byiza byo ku gisimenti abamotari bo ku gisimenti naho ni wacu ubu baravuga igifaransa giteye ubwoba iki gisimenti iranzi baye gisimenti imwe mu ngingo idakunze kuvugwaho rumwe kuri Mushikiwabo ni umuryango we benshi bibaza niba yaba afite umugabo cyangwa sabana kuko ni ibintu agira ubwira uhambaye bamwe batafite umugabo ariko nta mwana agira abandi bati nta mugabo nta n'umwana agira mbese ubwo kandi bigahera ubwo bikavamo impaka zango turwane ariko se mu by'ukuri ukuri kuri ingingo ni ukuhe ibyo rero byatumye nicara imbere ya mudasobwa yanjye mfungura amapaji y'ibitabo n'inyandiko zitandukanye z'abanditsi bakojeje baba muri wino bakandika mugani wa Alphonse Twahirwa maze nkukusanyiriza ibisubizo by'ibibazo byose bibaza ku muryango wa Mushikiwabo niba afite umugabo n'abana bitwa bande babahe bakora iki babayeho batuye umunsi niba satana bafite ni ukubera iki byamugendekeye gute ibi byose n'ibindi bibaza kuri uyu mugore w'agatangaza ugiye kubisobanukirwa nonaha kuko nyine wageze kuri Think Again aho ibidasobanutse bisobanurirwa nitwa Oscar dushime guha ikaze ikaze nanone mu kiganiro cyacu kandi cyanyu reka mperangaha nagira ngo muri diaspora dutangire ikiganiro nagira ngo ngisembure hano
reka noneho winjize ku ngingo yacu nyamukuru y'uyu munsi. Nkure mu rujijo rwo kwibaza niba mushiki wabo Louise yaba afite umugabo cyangwa sabana. Numvikanye n'umugabo wanjye ubwo nabagezaga igice cya mbere kuri uyu mugore. Umwe mu bakunzi bacu witwa Muzungu Ismael yagiye muri komanteri arabaza ati nta bana agira. Mugiye ntaramusubiza undi witwa Nduwayezu Dominique nawe yungamo ati none se nta mugabo nta mwana. Niba rero nawe yibaza ikibazo kimeze gitya ica ntega amatwi ngusubize. Mbere na mbere kubona amakuru avuga ku mugabo cyangwa abana ba Louise mushiki wabo bigoye hafi yo kunyuza ingurube mu mwenge w'urushinge. Ubwo nateguraga ikiganiro nararanganije amaso ku mbuga zitandukanye zivuga ku by'inkundo n'imiryango y'ibyamamare, ariko iyo nagiraga ku izina Louise mushiki wabo imbuga hafi ya zose nasuye zamaga igisubizo kimwe kigira kiti information is not available. Byankwiraga inzira ku murima kayo makuru ntayo zifite. Gusa sinacitse intege ninje noneho ku mbuga nkoranyambaga za nyirubwite ndavuga mushiki wabo nyine cyane cyane Twitter kuko ni nayo akoresha cyane. Gusa naho ku bijyanye n'umugabo cyangwa umwana nta foto na video cyangwa se ikindi gifite aho gihuriye nabo nasanzeho. Ibijyanye n'umuryango we ni amakuru agira ubwiru buhambaye. Gusa nabwo sinacitse intege ngo ngarukiraho nagumye imbere ya mudasobwa yanjye nkomeza kwegura inyandiko nshakisha ngeze aho ngwa ku makuru nari nkeneye neza neza. Tega amatwi. Naje gusanga iby'urugo rwe yarabivuzeho ku gitangazamakuru kimwe rukumbi cy'imbere mu gihugu yongera kubigarukaho mu mbwirwaruhame y'imwe gusa uti biteye gute. Ubundi avuga ku mugabo we bwa mbere hari mu mwaka wa 2008 ubwo yagarukaga mu Rwanda. Hari mu kiganiro cyihariye yahaye ikinyamakuru The New Times cyane mu Rwanda ariko cyandika mu rurimi rw'Icyongereza. Inkuru yacyo yagiye hanze ku itariki ya 18 z'ukwezi kwa 10 muri 2008. Icyo gihe umunyamakuru yaramubajije ati ni ubuhe butumire bwiza burenze ubundi wigeze guhabwa. Mu kumusubiza yaramubwiye ati nubwo nawe n'umugabo wanjye turi kumwe ubu ngubu kuri date yacu ya mbere ubwo ansohokanaga mu iserukiramuco rya Folk Life Festival muri Washington. Aha nibwo bwa mbere yarahishuye ku mugaragaro ko afite umugabo. Inyandiko zimwe zivuga ko ngo afite umugabo w'umuzungu bahuriye muri Amerika aho yamaze imyaka 20 atuye. Si ibyo gusa kuko muri icyo kiganiro yagiranye na The New Times yanahishuye ko we n'umugabo we bakoze ubukwe. Umunyamakuru nanone yaramubajije ati ni ikihe gihe wishimye cyane mu buzima. Yamusubije ko ari inshuro ebyiri ati iya mbere kera nkiri muto twakundaga guhura nk'umuryango ku cyumweru tukamarana igihe. Ati ya kabiri ni ku munsi w'ubukwe bwanjye. Uyu ngo ni umunsi adashobora kwibagirwa wamushimishije kuruta iyindi yose. Ibyo kuba afite umugabo yongeye kubishimangira mu birori byo kwishimira intsinzi ye yo kuyobora umuryango OIF muri 2018 aho yakomoje kuba bari bagiye kwimukira i Paris mu Bufaransa kandi yari yarijeje umugabo we ko nta handi hantu bazongera gutura hatari mu Rwanda. Ati ngarutse mu gihugu mwaka 2008 numvikanye n'umugabo wanjye ko tutazongera kwimuka n'ibindi mu Rwanda nta handi. Ariko ubukomere bw'imirimo ndetse n'ishema ryo kuba ntwaye idrapo ry'igihugu cyanjye, idrapo rya Afrika, idrapo ry'ibihugu bya Francophonie ni ikintu gikomeye cyane ku buryo on va s'arranger. Impamvu bari baremeranyije ko nta handi bazongera gutura nuko bavuye muri Amerika muri 2006 bajya kuba muri Tunisia aho yari agiye gukora muri Banki Nyafurika itsura amajyambere BAD. Bongera kuhava muri 2008 aje kuyobora Minisiteri y'itangazamakuru mu Rwanda. Birashoboka ko rero babyemeranyije batyo bakeka ko ubwo bageze mu Rwanda igihugu cy'amavuko cya mushiki wabo ari aho nta handi azongera kubona akazi. Gusa siko byagenze. Tuzirwanaho kandi byose tuzabikora neza.
ngira ngo mbyombye byose usobanukiye ko mushiki wabo afite umugabo usa nta foto nimwe wapfa kubona bari kumwe cyangwa se basi ari wenyine ni nayo mpamvu ntayo uri kubona muri aya mashusho gusa kubirebana n'abana cyangwa se kuba baba barabyaranye byo nta makuru na make abigaragaraho nta wapfa kwemeza ko bahari cyangwa badahari kuko ayo makuru yo ntiyigeze ajya hanze nkuko nabikubwiye mu gice cya mbere Louise mushiki wabo yavukiye Jabana mu karere ka Gasabo amashuri abanza yayigikabuye mu Gatsata iwabo wa Baroki Oda Pasi n'ibindi byamamare bitandukanye kimwe mu bimufasha gukora akazi ke neza bigatuma agira umwihariko we utasanga n'abandi bayobozi benshi n'indimi n'umwe mu bayobozi hano mu Rwanda bavuga indimi nyinshi zishoboka abantu bavuga indimi nyinshi mu ndimi z'amahanga babita polyglot kugira ngo byumve neza mushiki wabo avuga indimi zitandukanye kandi neza zirimo igifaransa icyongereza ikinyarwanda igiswahili ndetse n'igitaliyani gusa ngiyo bigeze mu gifaransa aho ibi bindi harakidudubiza bigatinda ndetse ngo nyuma y'ikinyarwanda igifaransa ni narwo rurimazi cyane kurusha izindi parce qu'elle appartenait à tout le monde à tous les membres de notre organisation internationale de la francophonie. Il n'y a pas eu un seul pays, un seul membre qui s'est désisté, même à la dernière minute. Umunyarwanda yabivuze neza ati isuka igira isoko. Reka zivuge ni mu gihe kuko kuvikabuye mu Gatsata aho yize primaire ukageza muri Delaware University muri Amerika aho yakuye masters mu ndimi no kuzisemura. Birumvikana kibi ari nabyo byamuhaye amahirwe yo gukorera ibigo bitandukanye kandi bikomeye mu isi nk'umusemuzi n'umuvugizi wabyo kugeza ubwo yinjiraga muri guverinoma y'u Rwanda ubundi ahagana mu myaka ya 2012 ubwo yayoboraga Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga n'Ubutwererane imirimo yanafatanyaga no kuba umuvugizi wa guverinoma nibwo minisitiri mushiki wabo yahuye n'akazi benshi bemeza ko katari koroshye ahanini bitewe n'ibibazo u Rwanda rwari rufitanye n'ibihugu by'abaturanyi akarere Afurika Uburayi na Loni muri rusange byose bikaba byari bizingiye ku mutwe wa FDLR wari warazuye umugara gushaka guhirika ubutegetsi mu Rwanda cyangwa u Rwanda rukemera ibiganiro mushiki wabo rero umuvugizi wa leta ntiyabaga yorohewe n'abamubazaga byinshi babihuza uko bashatse ariko nawe ntiyaryaga iminwa ngo abime ibisubizo kuko n'ubusanzwe gusubiza ntibimwisoba dore ko abifitiye impamyabushobozi ndetse n'ubunararibonye kuko yabikozemo igihe kirekire uti gute atari umuvugizi wa leta y'u Rwanda mushiki wabo yabaye umuvugizi ahantu hatandukanye harimo n'abanyafurika itsura amajyambere bad vuze ko kandi mushiki wabo yanakoze itangazamakuru sinabangiye kure y'ukuri kuko hari inyandiko nyinshi yagiye yandika zigasohoka mu bitangazamakuru bitandukanye mpuzamahanga ndetse uyu afite ubunararibonye mu kwandika ibitabo aho kimwe mu byo yanditse kikamamara hari icyitwa Rwanda Means Universe iki nakikubwiyeho byinshi mu gice cya mbere afatwa kandi nk'umwe bazamuye itangazamakuru ryo mu Rwanda ubwo agirwaga minisitiri w'itangazamakuru mu Rwanda muri 2008 kuva ubwo yagiye akomeza gutumbagira cyane muri politiki ariko kandi bikanaterwa n'ubuhanga karemano asanganywe no kumenya kuvuga kandi mu buryo bukonvenka kugeza ubwo muri 2018 yatorerwaga kuyobora umuryango wa Francophonie cyangwa se OEF mushiki wabo afatwa nk'umugore w'agatangaza n'ubwamamare bwihariye ku buryo mwaka wa 2014 radio mpuzamahanga y'Abafaransa RFI yamushyize ku mwanya wa gatatu mu bagore bakomeye muri Afurika naho ibyo bidahagije ikinyamakuru Jeune Afrique mu nkuru cyasohoye yo kuwa 7 z'ukwa gatanu muri 2018 cyamushyize ku mwanya wa gatanu mu banyafurika 50 bavuga ari kijyana n'umugore w'akataraboneka wihariye ukwe muri politiki y'u Rwanda Afurika n'isi muri rusange kuko ubu ayoboye umwe mu miryango ikomeye ku rwego rw'isi je suis donc très très reconnaissante à toute la famille de la francophonie ubu tuvugana Louise mushiki wabo ni secrétaire général
cyangwa se umunyabanga mukuru w'umuryango mpuzamahanga w'ibihugu bikoresha ururimi rw'igifaransa OIF. Mu wa kane mumaze kuyobora uyu muryango. Mu mwanya yatorewe ku ya 12 Ukwakira muri manda y'imyaka 4 izarangira muri uyu mwaka wa 2022. Naramuka yongeye kwiyamamaza, ashobora gutorwa cyangwa ntatorwe. Reka tubitege amaso. Ubwo yatorwaga byari ibyishimo bikomeye, haba kuri we ubwe, ku Rwanda nk'igihugu ndetse na Afurika nk'umugabane. Byafashwe nk'insinzi ikomeye ku Rwanda, igitego cy'umutwe u Rwanda rwatsinze amahanga mu kwerekana ubuhangange n'ubushobozi abanyarwanda bafite muri politiki y'isi. Iryo joro mu Rwanda habaye ibirori by'akataraboneka byo kwishimira iyo ntsinzi, byitabiriwe n'abanyacyubahiro batandukanye kuva kuri Perezida Paul Kagame na Madame kugeza kuri Musa Faki Mahamat wayoboye uyu muryango muri 2017 n'abandi batandukanye. Birumvikana uwo munsi umushyitsi mukuru wari utegerejwe yari Louise Mushikiwabo. Gusa mu buryo atari asanzwe amenyereweho, ijambo cyangwa se speech yatanze iryo joro yari yuzuyemo igihunga cyinshi cyane, ubona ko byamurenze hafi ahubwo yo kumunanira. Urakoze. Merci les petites sœurs. Nawubwe yageze ubwo bibona ko byamugoye, niko kuvuga ati: ubundi abenshi tuziranye murabizi ko ntago njya nanirwa kuvuga speech, ubundi nirwanaho nkagerageza, ariko ce soir c'est un peu difficile. Usa nta kundi kumugora kundi, ahubwo byari ibyishimo byari byamurenze. Je suis très émue par l'attention, surtout par l'affection que m'a apporté mon pays et mon continent. Mushiki wabo ni umwe mu nkoramutima za Perezida Kagame, ku buryo nawe ubwe adatinya kumushimira mu ruhame, akavuga ko ageze hose uyu munsi ndetse no kuba ari umuyobozi wa OIF byose ari wabikesha amahirwe opportunité nahawe muri iyi myaka 11 horana na Perezida wa Repubulika, imyaka 9 nka Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga, byanzamuriye nivo cyane. Ibyo ntago mbyibagirwa. Nagira ngo mushimire ku buryo bw'umwihariko, kubera ko n'imirimo ngiyemo mishyashya, icyo kintu nzajya nkomeza kugitekereza. Perezida Kagame nawe ashimangira ko ari wagize uruhare rukomeye mu kwerekana mushiki wabo nk'umukandida mwiza wo kuyobora OIF. Aha yanyuzaga makana tebya, akavuga ukuntu nawe asigaye adudubiza urufaransa. Turi Yerevan, nta kuntu Louise yajyaga gutsinda ngo anyuremo, usibye abamushyigikiye yavugaga ni njyewe, ni njye wamuranze. Kandi nagombaga kumuranga mu Gifaransa. Nagombye kuvuga amavo n'amavuko ye mu Gifaransa. Amaze gutorwa nshimira abamutoye mu Gifaransa. Urabyumva ko urugendo rumaze kuba rurerure. Ikindi wamenya ni uko uyu mugore atabarizwa mu ishyaka na rimwe mu yabarizwa hano mu Rwanda. Ku bijyanye n'amashyaka aho arigenga. Louise Mushikiwabo nubwo afite inshingano nyinshi, ariko buriya ngo filime n'umuziki nabyo ajya anyuzamo akabikurikira akamenya iyo byerekera. Urugero
Mingano yatunguye benshi ubwo yavugaga ku ndirimbo y'umunyamerika kazi Jennifer Lopez. Abakurikira indirimbo z'umuririmbyikazi witwa Jennifer Lopez. Hari indirimbo yaririmbye amaze kuba une célébrité avuga ngo I'm still Jenny from the block. Ku bijyanye n'amafilime ho ngakunda kureba filime z'amateka cyangwa se izivuga ku buzima bw'umuntu runaka. Ngayo nguko ngibyo iby'ubuzima bwite bwa Louise mushiki wabo ndetse n'udushya tudasanzwe turanga ubuzima bwe umunsi ku munsi. Ni umugore w'umunyabigwi bihambaye mu by'ukuri, amateka azahora yibuka. Ninansoresha ikiganiro cy'uyu munsi. Wakoze gukurikira Think Again. Nitwa Oscar Dushime. Nawe utaha, Imana ibarinde. Nagira ngo mbashimire ko nzi yuko kubera ko nzi yuko on est ensemble. Murakoze cyane, merci beaucoup.